Amazina yanjye ni Sina Gerard. Iyo wumvishe Sina Gerard niko yavutse, ariko uyu munsi ni Dr. Sina Gerard. Aha ngaha muri ni kuri Nyirangarama mu Karere ka Rulindo, Amajyaruguru y'Igihugu cyacu cy'u Rwanda, akaba ari cyo cyicaro gikuru cya Sina Gerard Entreprise Urwibutso. Uko natangiye ngeze mu mwaka wa 83 nibwo natangiye gutekereza ikintu cyo kugira icyo nakwimarira, kandi nkimariye n'umuryango n'igihugu muri rusange. Ntangira business ishingiye ku buhinzi n'ubworozi. Ngeze muri 93 nibwo nandikishije entreprise kugira ngo nkore ku buryo bwagutse kandi mpuzamahanga. Ikigo Sina Gerard Entreprise Urwibutso umazemo igihe kinini. Nakoze imirimo itandukanye. Natangiye mu 1996. Urugendo rongewe nanyuzemo ni ukuvuga ko aho twahereye dusa n'aho twakoreshaga intoki tugitangira gutunganya umusaruro ukomoka ku buhinzi n'ubworozi. Ubu noneho dukoresha imashini ziri fully automated. Hano muri entreprise njye ntabwo nahafashe nko mu kazi, nahafata nko mu rugo, kuko urumva nimba ahantu mpamaze mpari kuva muri 87 ntabwo nahabaye nk'umukozi, nahabaye nk'umuntu uri mu rugo. Nagezemo ndi umukozi wa gatandatu, ngeramo nita ku ifunguro ry'abo bakozi igihe gitoya. Nyuma y'amezi nk'abiri atatu njya gukorera umukoresha wanjye iwe mu rugo. Nari umunyamatsiko cyane, bakoraga imigati, akora akazi nshinzwe, ariko umwanya nsaguye nkajya gukora umugati. Nkakora akazi nshinzwe aho bari kubaka, nkajya kureba uko bari gusudira, nkajya kureba uko bari gukora amashanyarazi, cyane ko amashanyarazi yari ahageze muri 88. Nkaba umunyamatsiko ayo mashanyarazi, ngira amatsiko yo kumenya amashanyarazi, menyamo ibiringaniye byo kwidepana gusugira, menyamo ibiringaniye, ariko nihatira gukora umugati cyane. Barakomeje turiyubaka, nkaba umufundi w'amafuru, nkaba umufundi wo gukora amaparatini dukoreraho umugati, nkakora n'uwo mugati, noneho nkaba n'umwarimu wo kwigisha abari inyuma yanjye gukora umugati. Iyi peje mu bikorwa byose dufite niyo yabanje kandi yakoze icyo ugomba gukora. Hari icyicaro cya entreprise kuyubaka n'iriya etaje iri mu ruhare, yagize uruhare mu gutunda yaba amabuye, sima, ferabeto, imbaho, byose ibintu nkenerwa ku nzu ya etaje irabikora. Kandi si yabifatanyaga no guhaha no muri bizinesi twakoraga,
abana batanu bose niyo yagiye ijyana mama wabo kwa muganga ari njyewe uyitwariye kuko nagitwaye imyaka cumi n'itanu nta gutobokeshereza mu nzira cyangwa ngo impangayikishe ko hari ikibazo natuje kera gucuruza imyenda ya caguwa ariko aho bihindukiye bavuga ko caguwa bayiciye icyo gihe nakoze ingendoshuri nza kureba ibikorwa bya sina byaramfashije cyane ku buryo kuya rimwe nakuragamo ibiro 200 bigeza birazamuka bigera kuri 300 ku buryo kuri hegitari sigaye nezamo twana twa nyuma twa bucura bunurira amashuri umwe yarangije kwiga Rulindo ariko undi namwe wari muri universite we yatangiye kwiga bikesha ibikorwa bya sina njyewe namenye ubwenge mbona bahinga inkeri babyeyi banjye bahinga inkeri nanjye aho ndangirije kwiga nanjye mfata isuka nanjye ndahinga aho nigejeje nagiye mpinga inkeri nazigemura kwa sina nkabona amafaranga nimba waba gushaka nko kugura nk'ahantu cyangwa ukeneye nk'ifumbire uragenda ukamubwira arangiza bakaguha ifumbire niyo nasasiro ufite barariguha inkeri zawe zikamera neza kubera yuko bazi inkeri icyiza cyazo abantu benshi bahinga inkeri bafite abana bakuramo n'iminirivari urebye mu mibereho yacu ni nk'aho ari bo batubeshejeho ndacyagura yaba mu gihugu abahinzi dukorana aborozi amakoperative abo bose ndacyakenera ko baguka kurushaho tugatera imbere tukajya mu rwego rw'ubukungu dushingiye ku mutekano dufite mu gihugu cyacu imiyoborere myiza dufite ihere mu nzego z'ibanze kandi nkorana nazo ibi byose tubikesha umukuru w'igihugu uko adushishikariza mu kwigira kongera agaciro ku byo dukora ibi byose rero bizanya izindi mbaraga n'abanyarwanda muri rusange abampaye ibihembo bose yaba akarere intara mu rwego rw'igihugu kugeza ku mukuru w'igihugu nkambuka muri east africa narahembewe n'ahandi biracyakomeza kugeza ubwo muri mexique ariho nakiriye nanjye ishimwe rya dogutora yerekana ko ibyo nkora bikwiye koko kubikora cyane ko yaba ari ibizamini bampaye bijyanirana n'uko atari ibizamini byanditse gusa ahubwo n'ibikorwa ngenda nkora kandi n'ubu ngubu ngikora igitekerezo cyo gushinga ivuriro cyaturutse ku gushaka gufasha abakozi bakorera sina jenerali aturokurize urwibutso kandi n'abaturage batuye iruhande rwa aturokurize kugira ngo nabo babashe kubona ubuvuzi bibafasha kubona serivisi z'ubuzima hafi yabo kandi n'abaturage nabo birabafasha kuko hari abo byasabaga gukora ingendo ndende bajya gushaka serivisi z'ubuvuzi ariko ubu ngubu icyo kibazo cyarakemutse kubera ko serivisi z'ubuvuzi zabegereye uko mfite vijeni ya buri mwaka kugera ku kintu gishya birushaho kumvikana cyane cyane ko nanjye mfite abo mbona nateguye kandi bakagira imyumvire myiza bagira icyizere nk'icyo basanzwe bamfitiye kuko uwo twashakanye uburyo mfasha yaba mu ntekerezo no mu mikorere bimpa icyizere ko ibyiza biri imbere kandi turacyafite igihe cyo gukora ubu ngubu rwose natangiye gufata ikiruhuko kuko nibyo ntatekereje ntakoze abana banjye barabikora kandi bakantekerereza twubaha ireme ry'igihugu ku ntego n'amategeko yayo nagira icyizere kuba imana yaramfashije nkavukira muri kiliziya gatolika ari nayo yatumye nubaka chapelle saint gerard kugira ngo abana bose ndera bose bajye bakurira
muri iyo Chapelle Saint Gerard. Kintera kuguma mu muryango wa Nyirangarama nuko ibikorwa bya entreprise urwibutso mbona ari ibikorwa bikora ku baturage cyane muri rusange. Nuvuga ngo bireka kubaka abakozi bonyine bakorana n'ikigo ariko ugasanga bikora ku buzima bwa benshi, ari uhere ku baturage batunga bategura umusaruro cyangwa se bahinga umusaruro bagemura ku ruganda mu bikorwa bitandukanye, inyungu babikuramo, ibikorwa bibageraho kubera entreprise urwibutso ndetse no ku bandi dukorana nabo duha ibicuruzwa byacu byose. Nuvuga ngo ubona ko hari impinduka mu guhindura ubuzima bw'Abanyarwanda ndetse n'abandi. Imikorere nakoraga n'ingano nari mfite 87 niho natangiriye produit ya mbere y'urwibutso formire akabari yanjye, aho numvaga nshaka nari mfite branjiri ariko nkabona imikorere n'izindi branjiri z'ahandi tutajyanamo muri karitsiye, bituma rero ngira intekerezo zo kuvuga ngo ngiye gukorera irindazi umunyarwanda nanjye ntiretse, ryiza riryoshye ryuje ubuziranenge ndetse ryubaka n'umuntu, kuko nta muntu n'umwe urarya urwibutso ngo arurangije atamwenyuye. Byumvikana ko intungamubiri zirimo zitera ibyishimo n'uko uragakora neza n'intekerezo wese akisanzuye. N'urwibutso nahereho kandi ndarukunda kandi n'uno munsi rurakinjiza amafaranga muri entreprise no mu gihugu muri rusange. Ibanga nakoresheje n'uyu munsi ntigenderaho kandi uwo ari wese ko abibona ni ugukora ibintu by'umwimerere kandi byujuje ubuziranenge muri rusange bifite karite nta makemwa ku isi yose. Ari nayo mpamvu nashinze College Fondation Sina Gerard kugira ngo mu rwego rwa tekinoloji itazigera isigara mu rwego rw'isi igihe cyose, kuko igihe cyose buri mwaka muhorana udushya. Uko nubatse iyo sisiteme rero ko hari abanyeshuri bazajya barangiza ni nako baza ari bashyashya nabo bagahindura ibyo babanjije baba barabanjije. Izo nizo ntekerezo zanjye zituma karite nyibandaho nkuzuza ubuziranenge mpuzamahanga aba hafi ikigo cya RSP na minisiteri zifite mu nshingano ari minisiteri y'inganda, minisiteri y'inganda, RDB, mu ishoramari dushora hanze cyangwa n'abashoramari bose dukorana, PSF urwo ni urugaga rw'abikorera, urugaga rw'abikorera umunsi ku munsi muri aya mamurikagurisha ari ayo mu gihugu ndetse mpuzamahanga ku isi yose. Dukorana nanone n'abafatanyabikorwa batandukanye mu kugira ngo dukomeze guteza imbere yaba abaturage, yaba ibidukikije, yaba iterambere ry'ubukungu. Murumva ko muri iryo terambere Sina Gerard akoresha abantu benshi banyuranye, noneho muri baba hari abandi nanone abaturage aha imbuto cyangwa akaboroza noneho akababera isoko. Murumva ko abigisha gukora, akabigisha kongera ubwiza n'ubuziranenge hanyuma agatanga n'isoko. Tukumva rero iyo nzira tuyinyuzemo bituma wa muturage ahindura imyumvire akiteza imbere kandi akaba afite isoko ihoraho. Uyu munsi rero muri uyu mwaka w'2023 turishimira kuba twizihiza isabukuru y'imyaka 30 iki kigo gishinzwe nk'ikigo cy'ubucuruzi.
kubigiraho ndabyishimira ko kunyigiraho nibyo byatumye nshinga College Fondation Sina Gerard. Ubu aho ikigo kimajije kugera ku bana barenze 2000 nuko koko mbishaka ntago nshaka ngo banyigireho bakopera ahubwo ndabigisha nyabyo ngo babimenye kuko nzi neza ko ubuzima bwanjye nanjye bugomba kuzagera igihe nanjye nkakura nkasaza nk'abandi ariko sinifuza gusaza kuko bavuga ngo uwabyaye ntapfa nanjye nifuza ko abanyarwanda mu byo nkora bazakora ndetse kurenza kuri njyewe ku byo maje kugeraho ibyo rero biranshishikariza biba mbishaka kugira ngo igihugu cyacu gikomeze gutera imbere n'isi muri rusange mparanira kuzasaza ngize icyiza mpindura ku isi.